Umugani Ngarama na Saruhara. Mbacire umugani mbabambuze umugani, ntuzava ikamugani azasanga ubukombe bw'umugani buzitse ku muganda w'inzu. Isorogiti iryo ryo isano riti narisanze. Bati munone ko ufite umunwa muremure, iti inzoga y'ibwami si ukongererwa kure. Igishwi cyanyagiriwe mu ntabire gituku si ukwizura ni uguteba. Inkuba ikubita ibinyombya ku rukoma iti umugabo ni ugukinga. Umubeshyi w'ikinyoma ati umuyaga ni igaju. Undi ati nahuye n'imbaragasa izamuka ku karushingo icebe ryayivunnye. Ubusa bwaritse ku manga, umuyaga urabwarurira, agaca karacuranga, uruhu ruravugiza nyiramusambi abagira inanga. Inkangu yishe umuntu imbaragasa iramusonga, inyange iramuhanura. Harabaye ntihakabe, harapfuye ntihagapfe, hapfuye imbwa n'imbeba, hasigaye inka n'ingoma. Habayeho umuntu akitwa Ngarama, akaba n'umugaragu w'umwami. Muri icyo gihe hariho igisiga kinini kikitwa Saruhara rwa Nkomokomo. Abantu bari barakigize indahiro. Icyagiraga amaboko cyane kikabuza umwami guturwa. Cyabonaga abantu bafite amakuru kikabica, ibintu byabo kikabirya. Umwami agira umujinya, agiteza ingabo ngo zizakice. Ingabo zirahaguruka zijya kwica Saruhara rwa Nkomokomo, umwami wishwe n'ibisiga. Saruhara imanuka hejuru zica zose. Umwami arongera agiteza ingabo. Saruhara nazo irazitsemba. Ntihasigara n'uwo kubara inkuru. Amayira arasiba, ntihagira usubira kugera ibwami. Bose batinyaga Saruhara. Bukeye, Ngarama abwira umwami ati ndashaka kwica Saruhara rwa Nkomokomo, umwami wishwe n'ibisiga. Umwami aramusubiza ati Ngarama urabeshya, ntiwakwica Saruhara rwa Nkomokomo, umwami wishwe n'ibisiga. Nayiteje ingabo nyinshi irazinesha, imbuza guturwa, none inzira zabaye amasibe. None Ngarama w'imbeshya, ntiwashobora Saruhara rwa Nkomokomo, umwami wishwe n'ibisiga. Nzi ko uri umugabo, ariko rero ubugabo ni uburusha abandi bose. Saruhara yishe n'intwari nyinshi. Ngarama abwira umwami ati ninishe Saruhara rwa Nkomokomo uzangororera iki? Umwami aramusubiza ati niwishe Saruhara rwa Nkomokomo nzaguha uruhande rw'igihugu cyanjye uruyobore. Ngarama acurisha ubuhiri bw'icyuma kandi abwira umwami ati umbagishirize inka. Umwami arayibagisha. Ngarama yenda uruhu, yenda amaraso, uruhu araruzingazinga, amaraso ayisiga mu mubiri wose, uruhu ararwifureba, ajya aho Saruhara icira ibintu, arambarara hasi mu nzira, akinjika itako n'imiriye mu ntoki. Inkona iraza iramurora, iravuga iti uyu mupfu wapfuye agapfana agahiri n'agahinda, sindamurya. Muri uwo mwanya haza ibisiga byinshi, bizana n'umwami wabyo Saruhara rwa Nkomokomo. Biraterana, birora aho Ngarama agaramye, biramwitegereza. Saruhara ibwira Sakabaka iti naherukaga ubamo akagabo, none rero jya kurya uriya mupfu. Sakabaka iramwegera, iramwitegereza, igaruka bwangu, iti uriya mupfu wapfanye agahiri n'agahinda, simbashije kumurya, kumurya ni ukwigerezaho. Saruhara ibwira ingurusu iti jya kurya uriya mupfu. Ingurusu iragenda, isanga Ngarama yahindurije ijisho, ishya ubwoba, igaruka ivuga iti uriya mupfu mu mabyiruka yanjye sinamuriye, none rero sinjya kumurya, kandi yapfuye agapfana agahiri n'agahinda. Ibisiga byose bimugeraho, ariko byanga kumushira amakenga. Ariko ubwo Saruhara nayo yari ifite akoba, ariko irikomeza, yanga guhara ishema n'igitinyiro cyayo. Niko kubwira ibindi bisiga iti murasara, uyu mupfu mu mabyiruka yanjye naramuriye, namuriye mu Mutara w'Indorwa, namuriye i Bunyabungo, namuriye i Buryasazi, namuriye i Bunyabuntu, kandi muramurya iminsi yose. None ndabagaye mwese, nimukwiye kuba abagaragu ba Saruhara. Mba ndoga Nkomokomo, ndetse ndabatsemba mwese. Ibisiga byose biti nyagasani, utwice cyangwa udukize, ariko uriya mupfu ntawe ashobora kumurya. Saruhara iti muri imbwa, njyeweho ngiye kurya uriya mupfu, kuko nta cyatuma namurya. Iramanuka itana amababa imbere ya Ngarama, igishaka kumudonda mu jisho. Ngarama yikoza ubuhiri mu mashanya, Saruhara yumva irashize, ariko ipfa kwihangana. Ngarama nawe yungamo, Saruhara ibondeka ibaba, ishaka kumuturuka hepfo. Ngarama aribirindura, ayikoza ubuhiri ku kirago kirabyinagara. Saruhara arisimbiza kumukubita urwara, Ngarama ayikonja amaguru. Abonye ko ayicogoje, asohoka muri cya gihu, abaka umuheto we, ayikubita umwambaro yahuranye, aritaza. Rwahera hahera ziriya rwa.